Yes, mukugwe neza kandi cyane. Uyu ni Emile Mwami Tona Speaker Mentor. I love you so much. Hano kuri Urazikeneye Pro aho twiga ibintu bitatu ni business, ubuzima ndetse network marketing. Nimba nawe mu byukuri utarakora subscribe ndetse utarakora like ndetse na share nyabona iki kandi nagiza uri kuzigira hasi gatuko karagaza ibona gatukura kariya kandaho hanyuma ubyemeze rero ukoze like kubiganiro byacu umunsi ku munsi bizagufasha kujya ubona inkuru nziza zagufasha mu buzima cyangwa se ubundi. Uyu munsi ugiye kuganira ku ki nta kiti cyo kuganira ndetse kuganira ikintu bita the power of change. So as long as ukeneye iterambere, ikintu cya mbere kibanziriza iterambere ni impinduka muri wowe. Turaganira kuri ku mbaraga ziri mu mpinduka, mu guhinduka. The power of change. Kubera ko ubundi strive to change if you want to success. Bango iyo ushaka kugira ngo by'ukuri wacu kugira utere imbere, haranira shyira imbaraga mu mpinduka, muhindukire y'ibyo utekereza, muhindukire abaza mu guhindura kwiga wowe ubwawe ariko imbere muri wowe. Ukundi baravuga ngo hari muzigeze gukora turaganira arangira arambwira ngo Emile niyo ushaka kugira ugira mu by'ukuri ubuzima bwawe bwagira aho bugera, ugiye kwigira ku giti cyera imbuto, niba cyera amaronji, cyera avoka. Nuvuga ngo igiti ntabwo kigira imbuto nziza bitewe n'amababi cyangwa se n'amashami cyangwa se n'uruti, ahubwo imbuto zacyo ziba nziza bitewe n'imizi biriya bitagaragara. So rero imbaraga turi zo guhinduka ni imbaraga z'imbere muri wowe, the power of change inside you. Ibi byarabaye kuko mu mwaka wa 2017 guys nari umuzunguza y'imigati mu gihe wa Muhanga. For sure ubwo nafitiraga imigati kinatekerezaga muri jewe, natekerezaga supermarket. Rakri murano muvandimwe ndamushimira cyane ndamwapreciate angiriye neza anyereka network marketing. Sinari muzi ni yaranze ariko anyeretse network marketing fatiya mbere ndayikora yamindi yundi uyu munsi. I appreciate you sir. Aho uri hose ubyumve ko mwappreciatinga cyane. Wenda maybe late zazano tuganirize kuri Urazikeneye Pro ubwira abakunzi bacu kuri network marketing ushobora gusanga ufite ijambo ry'abahindura ubuzima kandi cyane. There are two primary choices in life: to accept the condition as they exist or accept responsibility for changing them. Hari amahitamo abiri mu buzima bwawe. Number one, hari ubuzima bwawe maybe bwiza cyangwa se mubi. Hari irresponsibility ushobora kwemera ko ubwo buzima bukomeza gutyo bukaguma muri state budahinduka, cyangwa se abakuzi n'ikindi kugira ngo bizba byabasha guhinduka bivane bijye hariya ni inshingano zanjye rero ugatangira ukabihindura. Akakabiri sometimes the things you can't change end up changing us. Nuvangu ibintu tudashobora kuba twahindura ku buzima bwacu, ibintu dushobora kuba twibwira ko tutahindura biza kurangira biduhindura ubwacu, bikaguhindura ukaba undi muntu, ukaba ukishobora kwajya mu buzima bubi cyangwa se ukajya mu buzima bwiza birashoboka. Ariko ndakubwira ngo ibikubaho byose cyangwa se ibikuriho byose ubona utishimiye, guys, it's time to change. It's time cyangwa se igihe cyo kugira ngo ube wabasha kuba wahindura. Hano turazakora mu by'ukuri imbaraga zo guhinduka, imbaraga n'ibyo wahindura kuko mu buzima the vital point bivango point z'ingenzi cyane ugomba kwitaho no kugira ngo ibintu byawe bibashe kuba byageraho bigera no kugira ngo ubashe kuba wahinduka no ugomba kugira icyo ukora. Action ni cyo kintu cyane kibanza. Igikorwa maybe urashaka kuba wagira ubumenyi bwo gukora business, you have to kugira ikintu ukora. Maybe no gusoma ibitabo bijyanye na business, no gukora business. Iyo naje gutangira igikorwa ikindi ukora nta kintu, you have persist cyangwa se ugomba gukomeza persistence muri ikintu watangiye. Then ikindi gihe gikubona iyo igikorwa cyatangiye hakazaho persistinga cyangwa se guhozaho, hakurikira ikindi kintu kimwe cyitwa rewards. Ibihembo biraboneka. Ntabwo mu by'ukuri ibihembo bibanza mbere gutangira igikorwa no gukomeza kugikora. You have to start the action, persistence and then action. Ni mu nkuru cyiza gutwandika tuzakora kandi cyane kuko natwe twaradufashije kubera impamvu dufite we are the best we are the best team. Iyi ni Urazikeneye Pro, ni channel nziza cyane uzakuraho ubumenyi n'ubu ko kuyiriho by'ukuri. Harakurikira ikindi kintu kimwe gusa aricyo kugira guswivinga, gushaka kugira gute wowe ushaka guhinduka. Hakurikiraho kuko ufite channel zizagufasha muri iyo nzira yawe.
icyo usabwa ni kimwe gusa, you have to change. Tugere kwa by'ukuri ni ibiki bintu uwo muri wowe ukwiye guhindura kigufasha mu mpinduka zawe z'ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ubuzima bwawe bukava ku rwego ruri hasi bukazamuka ku rwego ruri hejuru. Uri mu nzira y'iterambere kugira ngo uhindure ubuzima bwawe bwiza, uve ujye ku rwego rwiza ushaka kuba rubyagira bimwe rwifuza. Hakeneye impinduka, ariko byose bitangira he. Start with your mindset. Change your mindset, imitekerereze yawe. Then you will be a candidate for success. Iyo uhinduye imitekerereze yawe, umuntu basha kwicara akavuga uzi n'ikindi, enough is enough, I have to come from here to there. Byose bihera he mu mitekerereze. Nutagira ikintu ukora ku mitekerereze yawe, niyo mpamvu uzasanga reka mbabwire buriya uzareba systeme y'abapadiri, systeme y'abakatolike, ntugire ngo hari ikintu gituma uri ikomera. Niba ngagiye kukubwira ikintu gituma systeme y'abakatolike cyangwa se iri dini rikomera ku isi, ukabona ko rimeze nk'iriyoboye, nta kindi kibitera, ni uko abantu binjira muri ya system bose baza gushyirwa ahantu bakabanza bagahinduka ikintu kijyanye n'iki n'imitekerereze. Guys, ladies and gentlemen, mukurikiye Wise Dream Pro, ugerageze kugira kwita cyane ku mitekerereze yawe. Imitekerereze yawe ihatse ibintu byinshi cyane, ibizakubaho n'ibikubaho n'ibyakubayeho byose bategwa n'imitekerereze yawe. Umunsi abana tubyara uyu munsi dusabwa dutegetswe kubashyira mu ishuri kuva ku myaka 3 y'amavuko kugeza ku myaka y'ubuzima bwabo bwose abari mu mashuri. Nta yindi mpamvu ituma bikorwa gutyo. It is the process you can use to change their mindset. Bango byose bitangira in your mind. Start from now to change from mindset. No matter imitekerereze yawe, hari ibindi bintu ugomba kuvuga ngo mu mitekerereze yawe hari ibindi bintu ugomba guhindura uburyo wabitekerezaho muri iyi minsi. Guys, nabyo bikurikire neza. N'utuntu cyangwa se tune ugomba kugira ko indi mitekerereze mu bantu turi muri iki kinyejana, uri urubyiruko, uri umusaza, umukobwa, icyo waba uri cyo cyose ari gukurikira Wise Dream Pro, you have to know this. No matter change the way you think about advanced technology. No matter ugomba guhindura uburyo utekereza kuri technology iri advanced cyangwa gutera imbere muri iyi minsi, kuko ikinyejana turi mu munsi iki cyangwa ino generation yacu niyo generation nziza cyane kuri izindi generation zabayeho zahise. Maybe generation zizaza bizaba biryoshye cyane cyangwa se bibe bibi, ntabwo tubizi, ariko urebye neza usanga bishobora kuzamura byiza. Uyu munsi ugomba guhindura uburyo utekereza kuri advanced technology like cryptocurrency. Uburyo utekereza kuri cryptocurrency, nimba uri umugabo, nimba uri umugore, uri urubyiruko, umunyeshuri, uri umwarimu se, icyo icyo cyose uyu munsi akurikira Wise Dream Pro, you have to change the way you think about cryptocurrency like Bitcoin n'izindi zifitanye isano nazo. Ugomba guhindura uburyo wazitekerezagaho, n'uzitekerezagaho mu buryo bubi, it is up to you. Gusa si uyu munsi tugeze n'imo cryptocurrency, ikazamo ikintu cyitwa social media, Facebook, WhatsApp, kazamo Instagram n'izindi zishamikiye kuri iyo ngiyo, YouTube turi gukoresha uyu munsi like Wise Dream Pro. Change the way you think about it from now. Hindura uburyo uri kwitekerezaho. Ikindi kintu cyatuma abona uburyo ugitekerezaho, mobile money. MTN mobile money, Airtel money, Tigo cash n'ibindi ngibyo. Hindura uburyo utekereza kuri mobile money. Mobile money mukinyejana turimo guys, ladies and gentlemen, ni inzira nziza kuba wakora business yawe aho waba uri hose hirya no hino ku isi. You can use mobile money kandi watemba ngo niki ni umuyoboro mwiza wo wakora business. Then ikindi kigomba kugira uburyo ugitekerezaho. Ikindi number 4, change the way you think about network marketing. How do you think about this? Uyu munsi uri muri network marketing bari ngo ziza n'abantu ari bya bindi byari abantu. Network marketing is not like that. Ntago ari bya bindi, ntago ari ucuruza product, ntago ari bindi bizana abantu. Ibintu byose tuvuza nka cryptocurrency, social media, mobile money, ibi byose bibaho neza, bikoreshwa neza kubera modo yitwa network marketing. As long as wahindi uburyo uri kubitekerezaho, as long as wahindi ibitekerezo kuri ibi bintu, I'm so sure nanone ku iterambere rya kiziyongeraho.
nimba uri umucuruzi, nimba uri ukora akazi ka leta, nimba sinzi icyo kintu n'ikintu ukora, ariko bafite imitekerereze mizima kuri ibi bintu, I'm so sure ubuzima bwawe buzatangira guhinduka. Baravuga ngo progress is impossible without change, and these who cannot change their mind cannot change anything. Nuvuga ngo burya kugira ngo wacu kugenda utera intambwe mu buzima, ikintu cya mbere gikeneye mu buzima, gikeneye muri wo, muri iyo nzira, muri iyo process, niki ni impinduka. Iyo utabaje guhindura imitekerereze yawe, uburyo ureba ibintu, uburyo ubona ibintu, ndakubwiza ukuri nta gukura kubamo, nta gutera imbere kubamo. Ikindi cya mbere, ikindi kintu cya kabiri ugomba guhindura nyuma y'imitekerereze, you have to change the book you read. Ibitabo usoma, ugomba guhindura ibitabo usoma. Uko ibitabo buriya usoma you grow, iyo usoma urakura, iyo udasoma you die. Udasoma byanze bikunze ugenda ugira gute, ugenda udayiga, upfa gakeya. Niba mu by'ukuri ukurikiye Wise uri mu pro, undi muco ugomba kwishingamo ni ugusoma. Ariko kuba ukurikiye Wise uri mu pro ni ikigaragara ko byanze bikunze uri gusoma, kuko ibyo turi kuvuga aho twabisomye nawe turi kubikubwira, nawe uri kubikoresha. It is a great sign that you read. Number 3, ikindi kintu cya gatatu tugomba guhindura cy'ingirakamaro cyane, you have to change your friend. Inshuti zawe, bwira abantu batanu mugendana, ndakubwira muri bo uri wowe, kuko buriya amafaranga winjiza umunsi ku munsi ari average y'amafaranga abantu b'inshuti zawe batanu binjiza. Niba ubuzima babayeho nibwo ubaho, imitekerereze bagira niyo ugira, ibyo uzasanga uko barya ari kurya. Gerageza urebe inshuti zawe nimba ubona ziri kugufasha gutera imbere cyangwa se ziri kugufasha gutera inyuma. Nurangiza have to change, guys. Change your friend. As long as you do that, nabyo bizagufasha mu mpinduka z'ubuzima bwawe umunsi ku munsi, bikaba byagira aho bikugeza. Ikindi kintu cya gatanu cya kane ugomba guhindura, change your heart. Umutima wawe, umutima rero ugomba mu bintu bya emotion, uburyo ugira emotion ku mafaranga, uburyo ugira emotion ku muntu kubabaje cyangwa se ugushimije, uburyo ugira emotion ubona ikintu naka cyiza kibi. You have to change your heart. Nabyo kugira ngo bihinduke n'iki ni urugendo, n'umwanzuro ufata. Baravuga you change your life by changing your heart. Ubuzima bwawe butangira guhinduka nanone y'umutima wawe wagize gute, wahindutse. Guys, ladies and gentlemen, mu buzima bwawe umunsi ku munsi kugira ngo ugire n'ubundi bagaragara ko iterambere rihera mu kuba wagize icyizere cyabyo yo kugira ibintu bizashoboka. Niba baza kumva ko mu by'ukuri bishoboka ko wahinduka ugahinduka undi muntu, banza ubyizere, mara kubyizera ubundi utangire gukora, I'm so sure it will be happen. Guys, hano hari akantu keza cyane waza kubona, ni akantu kaza gukwereka akamaro ko guhinduka cyangwa se n'igihe bigusaba. Hano harakwereka ngo for success to happen, change is necessary. Change should be longer last, otherwise success will be short-lived. Aka slide kagaragaza neza uburyo ki mbere yuko ibintu bigira gute, ibintu bihinduka cyangwa se ugira ubuzima ugeraho bw'ingenzi, hari pariti y'imitekerereze ubanza gukuraho ibera muri wowe, ukabanza ukayihindura, ukirukana ibibi, warangiza bya byiza byose wifuza bikabona bikaza. Iyo bitagenze gutyo, I assure you nothing will be happen. Urabanza ugakura ibibi muri wowe bikurimo, imitekerereze agenda neza, ukabanza ukayirukana, ukabanza ukayisunika. Bisaba imbaraga, bisaba igihe, umuhate no guhozaho. Nicyo kigaragaza muri Israel, umuntu yasunitse iki, yasunitse cyane ibitameze neza muri we, arangiye noneho bya byiza yifuza bibona umwanya byicaramo. Kugira ngo ibyo bintu bikunde bikorwe, bitwara umwanya, bitwara igihe, bitwara imbaraga, yemwe bamwe batwara n'amafaranga. Change your numbers, like hindura imibare yawe n'uko network marketing, utangire guhindura imibare y'abantu uvugana nabo umunsi ku munsi, uhindura imibare y'abantu ya product post umunsi ku munsi, uhindura imibare y'abantu uhamagara, byaba byiza uyidaborinze. Uyu munsi baze ngo ni abantu bagenda muri editing cyangwa se mpura nabo bakube kabiri. Uyu munsi baze ngo ba product ucuruza umunsi ku munsi cyangwa se ubwira abantu bangaye zikube kabiri. Umunsi baze ngo ni call zingahe z'abantu mpamagara ikube kabiri. Umunsi baze ngo mu by'ukuri ni abantu bangaye twongera kuvugana, twavuganye ku byo nkora. Maybe uri umucuruzi
ukora network marketing, sinzi icyo ukora, ariko byibuza hari uburyo ki ukeneye kugira ngo ujye gukurikirana abakiriya bawe. Kwa ngati muri business uyu munsi akubaza ngo ukora follow up zingahe, zigire double niba mu by'ukuri koko ushaka impinduka zageze ku buzima bwawe. Umunsi akubwira ngo ni team yawe, ufite organisation mukorana y'abantu mukorana, ufite team uyoboye, ufite abantu uyoboye muri business yawe, ese uyu munsi uvugana nabo kangahe? Byaba byiza widabolize. Hanyuma usaba ngo usome page zingahe z'ibitabo every day. Byaba byiza niba ushaka impinduka ku buzima bwawe, you have to double that numbers. Mu byo kudabula imibare ikube kabiri. Bibira ngo mu by'ukuri ni abantu bakohereza message ivuga ngo good morning mu gitondo kubyutse. Nibyo mibare hari ikube kabiri. Hanyuma ubwiza kubaza ngo uyu munsi ubitse uzi cryptocurrency zingahe, nimba kuko zihari izo cryptocurrency uhodinze zingahe, izo uhodinze gerageza uzikube kangahe, uzikube kabiri. Then nabwira ngo mu by'ukuri nshuti muvandimwe, niba ushaka impinduka mu buzima bwawe, ni izo mpinduka zizakuza kujya ku iterambere. Success is not a destination, it is a journey. Mvango intsinzi cyangwa se guhirwa mu buzima, gutera imbere mu buzima ntabwo ari ikintu uza mu mwanya umunsi wite kikugwaho nk'impanuka, ahubwo ni urugendo neza kariye ugenda utera umunsi ku munsi. Ngibyo rero bari bagira mu by'ukuri nabwira ngo ndagukunda kandi cyane. 2 or 3 agreeing working together, nothing will be impossible. Turano kugira mu by'ukuri dushapingana, kuko muri baravuga ngo icyuma gityaza ikindi. Even n'umuntu asya yagatyaje undi. Ushobora kuba igitekerezo muri comments ukanyunga igitekerezo kwa ubutaha twavugaho birashoboka cyane. Ariko mutakora subscribe uyikoreye ikintu nabwira ngo nimbonye hari bigufashe mahanga, gerageza gira umuntu sharinga nawe makuru ashobora kuba yamufasha. Guys, 2 or 3 agreeing working together, nothing will be impossible. I love you so much. God bless you.